Ladies and gentlemen, kurikira Impanga The Kiss kuri YouTube, ukora subscribe, share na comment. Peace. Urahagana hehe? Nanjye ndaje mu kanya, ni iminota nk'itatu ndaba nkugezeho. We Kabiri, Kabiri, umva, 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 tebuka, tebuka. Kuri gutinda man, kandi mbona amasaha agiye, kandi mu kanya uraba ugiye. Warambwiye. Noneho utwo dukweto tunshafurize, nanjye hano ku muhanda mu minota ingahe ndabona. Nta kibazo rwose, urasanga nabirangizanye n'abantu bari bagiye kuza kunsura, urasanga rwose naturangije. Sawa sawa. Ahubwo kanze aragenda agaruka cyane. Umva, kanze mpamagara abatipe banjye bari bagiye kuza kunsura, ahubwo barasanga n'izi kenshi nazicafuje bagire ngo ni izanjye. Alo, baji banjye, mugeze hese? Mutebuke. Umva, nanjye musanze ndi njye ndimo nacafuje udukweto rwose. Mutebuke, mutebuke, muransanga mu rugo rwose. Sawa. Amakaroni, amakaro. Ahantu h'abakiriya tuharya ifiriti, ikigaragara cyo turarya ifiriti. Noneho umurete amagi aratwica kandi Ikigaragara cyo umutuma turarya. Asa nkaho urabona iyi nzu imeze utya. Sha, irarenze kabisa. None se man, Cya. none se man, ibiryo turarya ni byinshi kabisa, ikigaragara cyo. None se man, nta n'ikintu wazanye turatwaramo ibirasiga? Njyewe ese njya nipfushiriza? He. Uhita mbikubitamo. Ntabwo bibaho. Umva, ni ukubikubitamo, noneho nkagenda indi kamera nkabihaya. Mama, umva nkwereke, turi kurya gabanya ibintu byinshi. Umwuga usanga Gabanya ba bandi ibintu. bagenda bakubitamo ifoke, ugasanga bazamuye amafaranga 9. Njye ku ifoke zanshyiraho udukarano 10. N'ingunguru, ariko tumusuhuza. Ninde urabanza gusuhuza? Ni wewe asemani hano hantu urahanduza. Ntabwo. Reba ukuntu ibyo Uraho neza, salama salama. Salama salama ji. Salama G. Jya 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 jya. Ni yawe. Yo man. Salama bro. Salama. Semani, ntibiwambwiraga. Shani hano nibera man. Ahantu hararenze akazi. None semani yiwe? Sha, musanze n'ababyeyi bagiye rwose. N'ababyeyi bagenda. Mbese man, ubundi akandagira aho si inyogosho yiwe. Nta kibazo man. Mana, ararenze. Nta n'ikintu bitwaye ngo muze mbahe agatebe man. Muze mbahe Reka agatebe. mbanze njye nkuremo n'inkweto man. Mbazaniye agatebe, nta kibazo. Mbazaniye agatebe. Wajya ureka twe njye ntabwo ibi bintu ntabwo birarenze. Rwose bararenze. Yegegege, bacibangisha muzi y'igihe. Yegege. Ni hano sha. Mwe mwicaye man, nanjye no gucafuza udukweto. Mwicara, nta kibazo rwose. Yegegege. Twarushye, twazamutse imisozi. Ni urugendo runini, ndabyumva rwose. Mwe mwicara. Abana bazamukaga wagira ngo ni karisimbi. Ah, sinanubwo muzi kwicara, nta kibazo, mwicara. Sha, twarushye kabisa. Urumva hatwaye iki? Sha, ni heza man, ni heza kabisa. Ah, sha, ndababona rero. Sha, nyine. Ndabibona nyine, ubu ndumva rwose n'icyaka kiraba, inzara irababaga, icyaka. Ndi gudo ni amacacwe ni gucika. Cyakora man, ikigaragara cyo Ka kana karacyasetsa. Ikigaragara cyo. Kanze nkwereke. Mbaza Imana ibiki se basi? Sha, mu cyaro se man, ku cyaro ko tuba twirira ibintu bidashinga. Kanze ndebe icyari mu rugo. Sha, mbaye icyo rwose. uduha cyose nta kibazo, turabasha kabisa. Kambaza Imana, reka ndebe igihari. Sha, cafurisha kabisa man, reka n'inzara yari natwishe. Sha, bino bikunze ko birenze man, kirataza akadusanga man. Aho wagiye wihaka abantu ujya ureba urugo urimo. Wanyuze amakaro, kumba amakaro. Ki, mana yanjye, mana yanjye. Usibategura ikira. Mana yanjye we, kansi. Ngiye kubakatira ibikayote, ndababwira ko ari salade. Nabo mu cyaro ntabwo bari bumenye ibyo ari byo. Sha, kandi yaranje ko kugira ngo bancishemo ijisho bazi ko mu rugo ari abakire. Kaze nshyiremo ibikayote, ndababwira ko ari salade. Ntabwo bari bubimenye. Uzi kino cyo bara bakimaze. Sha, ndabizi neza kino ntabwo bari bakimaze, ahubwo kagifitemo gutya. Bazi ko ari salade, ntabwo bari bubimenye. Sha, natwe twabaye mu mujyi kera sha. Nubwo mu rugo ari mu cyaro. Hano ngo bazi ko ari mu rugo hahe. Sha. Sha, nanjye rwose nabayeho mu mujyi. Ndaje mbabwire ngo ni salade rwose, nabo mu cyaro ntabwo bari bumenye ibyo ari byo. Ahubwo kagende kambashyire sha. Abaji. Sha, nsanze, umva, nsanze ibyo byashize rwose, nayo mbazaniye agasalade. Salade man. Nyeheruka kera nuko. Cyambazanye agasalade ariko ndabizi muragerageza rwose. Salade nayerukaga muri 2001. Izi ngizi zishobora ariko nyagasani kuva naba. Ariko man. Izo wacu ntabwo zamera gutya. Ariko izi ni izo mu ruzungu. Ebana ibijigo bivuyemo. Naherukaga kuzirya kera kabisa. Gusa nariye ntabwo zimeze gutya. Ako ntabwo ako izi ni izo mu ruzungu man. Ntabwo zimeze gutya kabisa. Ariko man. Ushashanga igenda rubusa. Ubanza gishakira. Ako ko ndasha muri kwivugisha. Mwe bazabutiza girlfriend wanjye. Ubwo ndamushaka kuziba. Ubwo ntabwo mushaka abazungu. Ubwo ntabwo turi abajura. Mbese ko narutse aho mutuba agiye kuzana salade mukamuri kurya kayote. Giki? Ntabwo umuntu ushaka mu nzu irukanga vuba. Mama. Mbona mwiga mo asira gipeti kubabeshya ngo iki? Cya gipeti cyatubwiye. Ziriya nkweto ni za garaferi wacu. Reka ziriya nkweto ni izanjye. Umuntu uri kutubeshya ngo ugiye kutuzanira salade ukatuzanira akayote. Reka iyi ni salade ntabwo mubireba se. Salade? Uhekenye kuri salade. Nimba ari. Mama arambwiye ngo ndazanire ibyo gutanga. Reka murabera.